Seminari nkuru ya Rutongo. Seminari nkuru yitiriwe Mutagatifu Yozefu y'i Rutongo ni imwe muri seminari nkuru eshatu, Filozofikum y'i Kabgayi na Teolojiya y'i Nyakibanda, zihuriweho na za diyoseze zose mu Rwanda, zigengwa n'inama y'abepiskopi gatolika mu Rwanda, zikagenzurwa n'inteko nkuru ya Kiliziya ishinzwe ibyerekeranye n'iyogezabutumwa ku isi mu kigo cya Papa. Seminari nkuru ya Rutongo yashinzwe n'inama y'abepiskopi gatolika kuwa 16 Kamena 1980, maze yitirirwa Yozefu Mutagatifu, umugabo w'umubyeyi Bikira Mariya. Yafunguye imiryango kuwa 27 Ukwakira 1980. Iherereye muri paruwase ya Rulindo, arikidiyosezi ya Kigali, mu ntara y'Amajyaruguru, ku birometero 25 uvuye mu mujyi wa Kigali. Seminari nkuru ya Rutongo itegura urubyiruko rw'abasore b'abagatolika rwiyumvamo umuhamagaro wo kwiha Imana mu gihe cy'umwaka. Niyo mpamvu yitwa seminari itegura, Grand Seminaire Propédeutique. Niyo mpamvu seminari nkuru ya Rutongo ari ahantu urubyiruko rw'abasore b'abagatolika rwiyumvamo umuhamagaro wo kuba abasaseridoti, rugahabwa amasomo arutegura kuri uwo muhamagaro no ku nshingano zijyanye nawo, nk'uko byagarutsweho na Papa Benedicto wa 16 mu rwandiko rwe Sacramentum Caritatis nomero ya 25 rwa nyuma ya sinode. Ni ngombwa kugira ishyaka ryo gusaba urubyiruko kubaho ubuzima busa n'ubwa Kristu, cyane cyane iyo rugaragaza ko rubikeneye. Umwaka w'umwiteguro ni umwaka wo kurufasha kumva umuhamagaro, umwaka w'uburere nyamuntu, bonezamutima, uburere butanga ubumenyi kandi bubategurira iyogezabutumwa. Kuwinjiye mu seminari nkuru ya Rutongo bimubera umwanya wo kurushaho gutekereza ku muhamagaro w'ubusaseridoti no kumva aho umuganisha. Umwaka w'umwiteguro umubera umwanya wo kwihurira ubwe na Kristu witorera, kuko uko agenda amenyera kubana nawe hari ubwo umukandida arushaho gutahura icyo amushakaho no gusobanukirwa n'umuhamagaro we. Umukandida afashwa kubanza kwimenya ubwe kugira ngo ashobore gusobanukirwa n'icyifuzo cye cyo kuba umusaseridoti, cyane cyane ariko agatozwa kunga ubumwe na Kristu. Bityo rero seminari nkuru ya Rutongo itoza uwifuza kuba umusaseridoti mbere na mbere kuba umukristu mwiza ujijutse, kugira ngo bizamufashe kumenya gutahura umuhamagaro we no kwiga neza amasomo ya filozofiya na teolojiya.